Twahuye nabo dutaha saa kumi n'ebyiri na mirongo ine gutyo hafi zishyira saa moya bahita batwitambika bose bakuramo imipanga uko ari batatu batemye birenze urugero ibyo twari dufite byose barabijyanye uwo badatemye baramwambura hari n'uwo baraye batemye nimugoroba urebye muri iki cyumweru bageze nko muri batandatu abagizi ba nabi babangamiye abakora n'abagenda umujyi wa Ruhango ngo bagenda ari itsinda rigizwe n'abantu batandatu ubundi bakagenda ari batatu bambaye nk'abasirimu bitwaje imihoro TV na Red One byabonye batatu mu bo riheruka kugira nabi bamwe ribatemagura amaboko mu biganza mu maso mu bitugu n'ahandi uyu mugore riheruka kumutemana n'umugabo we umugabo ngo rinamukuramo imyenda ubaracyarembeye mu bitaro Twahuye nabo dutaha saa kumi n'ebyiri na mirongo ine gutyo hafi zishyira saa moya bahita batwitambika bose bakuramo imipanga uko ari batatu bahetse amabage bambaye amakote batemye birenze urugero ibyo twari dufite byose barabijyanye ikibazo cy'abantu cy'abagizi ba nabi bari mu Ruhango babajura b'ibisambo kimaze kuturenga aho ko tunataha saa moya kandi hakiri kare tugahura na bagenzi bacu bamwe bamaze kubatemagura nk'uwo mugabo Mwamini Jean Claude batemye n'umugore we n'abaturanyi bacu aha hari umudamu mama Franke ducuruzanye ubu nawe avu akubutse kwa muganga baramutemye hakurya hikanazi hari umugabo wakoraga hepfi kuri tofu uwo baramukubise bamwambura amafaranga hariya kwa Jafari na mama ati uwo badatemye baramwambura hari n'uwo baraye batemye nimugoroba urebye muri iki cyumweru bageze nko muri batandatu buri munsi baratema hari n'abandi batangiriye babakubita ibibatira ariko ntibamaramo umwuka bamwe mu bacururiza mu mujyi wa Ruhango ngo bahisemo kujya bafunga ibikorwa by'ubucuruzi mu masaha kumi z'amanywa ngo badahura n'abo bagizi ba nabi saa kumi tuba dutashye saa kumi n'imwe n'uwo mwanya wa nyuma mbere watahaga neza nta kibazo ufite saa tatu saa mbiri ariko saa kumi n'imwe uraba utashye kugira ngo batagutemagura nurenza saa kumi n'ebyiri nta mwaka uri bubone ntabwo ari horaho nyine umuntu uri buze guha hano saa kumi n'ebyiri nta muntu ari bubone shyiraho twahungabanye itegeko ryavuze ngo nimutekirike ntabwo uvure viyari mbese abacuruzi bamwe bitoye wabishatse kubw'ubwo bamwe abakora n'abanyura mu mujyi wa Ruhango no mu nkengero zawo barasaba ubuyobozi kuhakaza umutekano ni umutekano kwegukazwa ntabwo irondo ryahangana n'umuntu ufite umupanga wafite igiti nk'abo bantu bari bafite imihoro myinshi bahetse mu bikapu abababonye babacaho ni abantu bambaye byiyubashye ni abantu utatekereza yuko nabo batemana ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango meya wako Ntihabaruwe Mavaresi ubutumwa bwanditse yoherereje TV na Red One binyuze kuri WhatsApp bugira buti nta kidasanzwe gihari mu kubangamira umutekano ariko ku mugoroba wo ku wa kabiri tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi na kumwe 2022 hari umugabo n'umugore we bakomerekejwe n'abakekwaho kuba bari bagamije kubambura ubwo abaturage bari bavuye umujyi byabereye mu nkengero z'umujyi wa Ruhango uwakomeretse ni umugabo uri kwa muganga ubu inzego z'umutekano zahise zifata abantu batatu bakekwa barimo kubazwa abaturage nibahumure nibakangwa n'umuntu umwe cyangwa babiri biba kandi barafatwa bagakosorwa kuko inzego z'umutekano ziba ziri maso twifurije uwakomeretse gukira umugoroba mwiza ubu bugizi bwa nabi bwabo bivugwa ko bitwaza imihoro mu mujyi wa Ruhango buje bukurikira ubwo bakoraga ubwambuzi bushukana baherukaga gukomeretsa n'ukora mu rwego rwa daso agerageje kubabuza kwambura umuturage Daniel Dushimumuremyi TV1 mu karere ka Ruhango